Naramugiriye impuhwe, namugiriye impuhwe, namugiriye impuhwe. Meze bite se? Meze neza? Ni sawa, meze neza. Akazi kameze neza se? Akazi Usigaye karagenda. usigaye urangiza akazi utinze. Ariko nawe ibaze ko natashye saa 6 z'ijoro, ukampamagara saa 10 nza kureba. Naguhamagaraga ugatinda kunyitaba, Sasha, ugatinda. Imyugariro Maze rwose ikintu. Ese ibirahure byagiye? Ko naguze ibirahure bitandatu ejo bundi, peri yabyo byagiye? Urumva, hari abaturanyi twari dufite nyine, bamwe duturanye hirya, bakoresheje ibirori, babatirishije. Wabibatije? Ibyo byose twabibatije. Iby'ikirahure byo turabigarukaho, nta kibazo. None se ko yagutumye amazi ukaba uzanye icyayi? Harimo amazi, nta cyayi kirimo. Ese amazi asigaye azira muri kettle noneho? Ijage nayo nayitizanyije n'ibirahure. Ebe ni ibiki Abanyarwanda? Ni uku nguku urimo hano yanjye. Ese boss, navuze ntiho kugira ngo nzane amazi gutya nyazanye mu ijerekani, wayazana muri kettle, ku buryo abatanabikunze nahita nyamutekera nga nkakuramo agacyayi vuba vuba. Kandi buriya amazi ari muri kettle aba afite n'ubuziranenge, urabona ukuntu ari gusukika. Ubusa ifite ubuziranenge? Oya, nta buziranenge afite. Do. Rega we wanapfa ntacyo utumariye. Umva, uyinywere nimba ari Wowe wanapfa rega. None se uragira ngo wice chéri wanjye? Ngaha basi, kiranywera amahangara. Nzakorana ubukwe nawe se numara kumuhitana? Umva, waretse kumenyera, ngenzeranye nawe, twara amazi yawe. Boss. Zana, zana, suka, sukamo hano. Rekera, rekera. Wa mukobwa, amazi boss agiye kunywa, wowe uyanyweye wabiki? Inde ugiye kuyanywa? Chéri, enda, humura, humura, ntacyo, humura, ntacyo, humura, ntacyo. Ngaho ugenda se, njye uransukiye. Njye nagusabye amazi? Njye nta mazi nshaka. Aya nayo kugira ngo nayamara umwongere. Umwongere se? Ngaya arayamara, yakubwiye ko ashaka nde? Nayamara ashaka nde turaguhamagara. Uzi ushinzwe se? Amaco y'inda y'abakobwa urayazi bose. Abakobwa rega ntabwo bajya bagenzwa n'akamwe, ndabizi araza kunywa. Uyu ntabwo ari Amazi yawe. umukobwa. Reka kun Uyu ntabwo ari umukobwa. Ni umugore. Uyu ni chéri wanjye. Uyu ntabwo ari umukobwa usanzwe, bya bindi ujya wivugisha kuba. Genda, genda, genda kwanza, genda kwanza, genda kwanza, genda twiganire. Twatuma n'umuntu yaje. Jyana amazi yawe, jyana amazi yawe, jyana amazi yawe, jyana amazi yawe, jyana amazi yawe. Mbese? Iki se? Iki se? Iki nyine, iki nyine? Na Iki? Nukenera kuruhuka umbwire, ndahita. Nkenera kuruhuka se? Nakubwiye ko ndushye? Njye nakubwiye ko ndushye koko? Ndebe, ndebe. Ntugire ubwoba, ntugire ubwoba. Uriya ni umwana marume Oya, yanyohereje, arambwira ati: "Umufasha hano mu cyaro, turabona ari gupfa ubusa, Burya turabona ari kwangara." Uriya ni Ku uwo. buryo amenyera umushyitsi wawe se, kuki utamwigisha discipline? Baby, nanjye birambabaje, ni ukuri kw'Imana, ntabwo nakubeshya, umva. Ngaho ndebe. Umva nkubwire, umva nkubwire, niba narangije gukoropa, nkaba narangije guteka, genda, ndakubwira nidushaka kurya, genda. Hari umuntu wagushakaga hanze. Indese? Uwuhe muntu? Ko ibishingwe narabyishyuye, umutekano narabyishyuye, ibintu byose narabyishyuye, ninde ucaka? Ninde ucaka aranshakira iki? Umuntu warwaye. Njyewe iyo mfitanye gahunda na chéri wanjye, nta muntu uba ugomba kunshaka. Ninde koko? Hari umuntu ugushaka hanze nyamara. Bose uwo ninde? Gitifu w'umurenge rata, urumva ukuntu bimeze, bari muri njyanama y'umurenge, rero bari bamushakagaho gatoya, cyangwa umubwire niba utaza kumureba, mubwire abe yigendeye aze kugaruka nimugoroba. Ase kuki utahamagaye ufite umwanya? Baby, ihangane, ni ukuri nari nabipanze, nuko ni ibintu biba bitunguranye, ntabwo wamenya, ni ibintu biba bitunguranye. Kamanze mwumve, ndahita, sibyo? Sibyo? Utebuka ariko. Ndasanga unashize inyota. Nta gihe Reka mfite hano, tebuka. Reka nguhe umwanya unanywa amazi. Sawa. Iminota ingahe ndahita? Nanashira nakuzanira andi, nta kibazo. Ariko se arayagusabye? Arayagusabye? Baby, ndaje, ndaje, sibyo? Uryoherwe. Tebuka. Hoya, nta kibazo, ndahita nza. Umva se, ibintu utangiye ni ibiki? Mutangiye n'ibintu utangiye ni ibiki? Ari kugira akamenyero. None se reka nkubwire. Ungize umukozi, unyise akadogo, uransuzuguye imbere ahangaha y'abantu. Patino, ntabwo twabyumvikanye. Reka mvuge cyane. Mubwire, umva mubwire, ntabwo chéri, umva, bagiye kuntorera kuyobora umurenge, nibyo ndi kwanga, ndi kubyanga, byanira stress. Umva mubwire, none se reka nkubwire, ntabwo twabyumvikanye biriya bintu, ko naza uritwara nkaho uri umukozi, nkitwara nkaho ndi boss, none nawe uwawe yaza tukabyigaho. Nyine ikibazo ntabwo ari icyo ngicyo. None? Kuva ryari unteretera umukobwa nanjye ntereta? Uwe mukobwa si njye. Uriya mukobwa niwe nita. Ntabwo natereta umukobwa umwe nawe. Wamuhaye- Njye ntabwo duhuje type, n'izina ry'Imana. Njye reka nkubwire, ntabwo natereta umukobwa umwe nawe, sibyo? Uriya mukobwa, ibyo nibyo uri kwitwaza ukagora ntariye, sibyo? Ukazana ibintu tutakutuma. Umukobwa nteretana nawe ni uriya. Ntabwo ari uriya, ntabwo ari uriya. Wamuhaye ibiki bituma nyirengagiza? Ntabwo Uriya! Ntabwo ari uriya. Urasifane. Ntabwo Fani, niryo bamwitaga akiri muto, ariko ntabwo ariryo yitwa ku irangamuntu. Niryo bamutaziraga. Ntabwo aribyo yitwa ku irangamuntu. Eh. Ikindi kandi, reka mubwire, njye uriya mukobwa ntabwo ari we wawe. Uriya niwe wawe. Ntabwo bishoboka, ntabwo Birashoboka, ntabwo bana. bishoboka. None se ubonye akuzi? Se ubonye akuzi? None se kuki atahise avuga: "Patine, twe twarabonanye, kuki atahise abivuga?" Okay. Ni ikigaragaza ko Niba ruswa uri kumwibeshya, uri kumwibeshya wowe. Fani, uriya Nyine umva nkubwire, nyine umva nkubwire, umva, reka nze nkuzanire amazi akonje. Wazanye, twagutumye amazi akonje, uzana ashyushye. Nabibonye buriya ndabyirengagiza. Patine, reka nkubwire, nabibonye ndabyirengagiza. None se wanereka Urimo urica akazi. Nazanye amakuru. Patine, ninza kwica akazi kawe biri bukure akazi, we kora akazi, sibyo? Twumvikane. Njyewe nese Patine, ndi kwitwara nabi? Ndi kwitwara nabi? Ntabwo ari nawe, ariko wanterekeye umukobwa. Kukwita kadogo, nibwo bwa mbere wiswe kadogo, eh? Nyine ni ukwijijisha, sibyo? Kandi ntabwo ari umuntu amusanga ni iminota 40. Uriya mukobwa ni uwanjye. Wawe wuhe? Waramubyaye wowe? Uriya mukobwa ni uwawe? Wawe ndavuga ngo nishiriwe, kandi nabwo siwe. Uriya mukobwa ntabwo ari uwawe. Wowe waramubyaye? Wowe waramureba? Uriya mukobwa ntabwo ari uwawe. Uterese umukobwa wanjye. Ntazi gutereta umukobwa. Suzana Ububeri. Ahubwo reka nkubwire, umva nkubwire, reka nkubwire, wowe tugiye kugenda dusubire muri salo. Iki nagutuma ukizane ku murongo, witware neza. Nanjye sindi bukugore, sibyo? Nanjye sindi bukugore, ndi boss, uri umukozi. Si umujyanye, si umujyanye. Mujyana he? Reka umujyana he njye? Ariko uriya mukobwa niwe ukundana nanjye. Nawe nabyo gukunda. Fani wanjye. Iki kigabo kiri.